Reka twongere tubasuze mwese bakurikiye Rwanda Burundi TV n'inshuti zacu basuzane dabaseni umunsi turaganira nka kofi na kofi n'ibisanzwe kofi umeze neza ndabona nta kibazo rwose nsuze namwe mwese mudukurikira nizera ko tuza kugira ikiganiro cyiza reka nsuze abantu bose badukurikiye ku bantu bizera iminsi mikuru ya Noheli babwire ngo Yesu wanyu azavuke neza ku batabyizera namwe umwaka uzabarangirire neza ko imyiteguro ku bantu benshi bikomeje bakomeje kwitegura bitewe n'ibyo bemera kandi barabyemeye n'uburenganzira bwabo gusa Yesu ntayo bazabona so ngira ngo urabona ko Kigali yarahindutse iyo urebye mu mijyi imitako ibintu byinshi burya nta muzungu waragira ko Yesu ageze ku bicu ibyo ngibyo babibwira birabura gusa sibye ko nayo wabona bona baratangiye kubikora cyane cyane ibibyano bya bindi wari byo bya ufite bo ubona hari bayifata nk'iro bisanzwe ntabwo bifata ngo hari umuntu ngo wavutse biri yero yiroma ariko muri Afrika babazi ko ngo yavutse ngo nibwo umunsi yavukiye ngo 25 z'ukwa 12 ariko abazungu babazi ko ari semboro y'ikintu basize ngo bajye bikorera ibirori gusa ubaye utekereza neza wakwibaza ko umuntu avuka mu kwa 12 akazapfa mu kwa 4 afite imyaka 30 Abirabura twifurize iminsi mikuru myiza kuba yemera ufite twumve ko yego nimba usetinze 25 ariko uzajya wenda ivuka ry'umuntu naka ariko ntivuze ko ari bwo yavutse twe kuki twumva ko ari umunsi ko yavukiye ahubwo kwa itariki yavukiyeho itazwi bo baravuze bati reka tuyigire 25 baba babizi ko atari bwo yavutse ariko twe ugasanga turabizi ngo nibyo koko bakakubwira ngo azazuka azuka Yesu aryamye muri Ethiopia byararangiye Beka uyu munsi turibanda kuri Kongo cyane ariko turi buge n'ahandi gusa kuri Kongo na amatora yageze abakandida bakomeje kwiyamamaza cyane umukandida usa nk'uhanzwe amaso cyane ni Felix Tshisekedi Tshilombo n'uhanzwe amaso cyane n'abantu benshi cyane ko tumaze kubona ko even no muri Amerika hano hose y'umuntu ari perezida amahirwe kuba yakongeraho indi manda abari hejuru ariko kuri Tshisekedi hari abapozante bavuga ko ashobora kutazabona amatora wenda turaza kuno kubigaruka hari perezida Tshisekedi ejo yasoje kampeni zo kwiyamamariza muri Kinshasa avuga ko nihagira isasu ry'igihugu icyo cyose rirasa ku butaka bwa Kongo azahita asaba uruhushya rwo gutera icyo gihugu abisaba parloma ngira ngo niko numvise avuga yavuze ko azayisaba parloma ahubwo ngiye nagira ngo bazu wazabisaba nubwo yavuze parloma ko nagira ngo nk'umwana ari subwo azayisaba parloma azabisaba ndewundi bo ubundi bo azabisaba parloma ibyemeze ariko ntago ari bo bazaba biteguye bizaba ari plan y'ibintu twarebera muri espace géopolitique nuvuga ngo nabivuze kenshi ko Tshisekedi ashobora guteza intambara ishobora gufata akarere kose burya iyo tubivuga abantu bagira ngo ni imikino bakavuga ati nibyo mwitekerereje ariko uwo ugira umuntu se nubwo yaba byitekerereje ara ni indirimbo ari guhanga ni umuvugo yanditse ni iki abikuye muri espace géopolitique kandi biba bishoboka kuvuga ngo bano bantu bitwa Putin na Chine bari ibintu barimo barifuza byo kujya muri centre géopolitique rero iyo bamaze kugeramo ahantu bahindura ni muture turi sensible kavuga ati natwe aha Amerika yajyaga ikura imbaraga mureke natwe tuwateze intambara ku buryo aba agenti ba Amerika bamwe na bamwe bavaho cyangwa se bakagoma ariko bakemera ko ari natwe tuzadukora uko Putin arimo aragenda akubita imbaraga kuri Biden zo kujya muri centre géopolitique none Biden nuko ari kunanirwa kuvana machine nabo baravuga bati Biden aho kuri imbaraga ni muture turi strategique ni hano muri EAC no muri Middle East nabo rero bashobora kuhashora ibintu runaka byo kumugabanyayo imbaraga
nuvuga ngo nureba Kisekedi ni umuntu waje afite ideologies no kuvuga ngo wowe iyo utangiye imyo uvuga ngo America ndahindura ibintu runaka kubya America ikora hano titatuvuga ko ufite ideologies none uwo muntu witwa Rice nawe hari nari guhanganamo kandi bigaragara ko kumusubiza inyuma byananiranye bigaragara ko ashobora no kuzajya muri yo centre géopolitique none rero Kisekedi we icyakora ni iki baramubwira bati nawe boneraho ugira ibintu sekiriza kuri icyo gihugu nimba ba agent ba America baragutesheje umutwe ubu ngubu dushaka kuguha backup kabikiza so rero niyo mpamvu uzajya ubona Kisekedi avuze ati projet géopolitique niramuki ikoze ikosa nshobora kuzayitera kandi nka ivendika bivuze ngo afite abantu nka Putine na Chine bari kumubwira ko bazamubufasha bw'ibyo bintu so rero niyo mpamvu ngiye mvuga ko intambara y'aka karere Kisekedi ashobora kuyiteza bivuze ngo kuba Kisekedi ashobora guhagarara imbere y'abantu akavuga ngo nzatera umuntu nzatera umu agent wa America bivuze ngo nuko hari imbaraga za Putin abayizeye nuko neza cyane nuko uvuga ngo reba Putin ngo ari hi intambara yo gushaka uburyo ibyo twita projet géopolitique ba invaded bivuga ngo Putin akinvadinga Ukraine kwa kushinzwe kumutesha umutwe Chine nayo yavuze ko izinvadinga Taiwan kuko ishinzwe kwitesha umutwe Congo nayo nimba projet géopolitique yashinzwe kwitesha umutwe ibona ko abaya ideology nabo bari muri uwo mujyo nayo ishobora kubikora niyo mpamvu ngiye mvuga ko Congo ishobora gutera projet géopolitique invading none ibyo ngibyo bivuga niyo ufite ubushobozi Kisekedi afite intwaro zaturitse akarere kose iyo tubivuga gutyo ntago ari uko ntago bari amagambo izo ntwaro zirahari burya nimba umuntu yifasha akavuga ngo ngiye nshobora kuzatwika igihugu ntago barimo arakina Putin avuga ko agiye kurekura ibintu runaka operation militaire agafata Ukraine ntago bivuze ari uko adafite intwaro z'ibyo bintu nuko wenda diplomasi yaje gupfa nyuma noneho uwo barwanaga bakabona babaye benshi atari Zelensky gusa bikaza gupfa ariko yarafite bagaje ibyo bintu rero na Kisekedi ntago ari umwana wo kuvuga ibintu adashobora gukora rero intambara ishobora gufata akarere kose none urebe ni nabo twita ba partenaire nuvuga ngo Evariste nawe umubwiye ati reka abe intambara y'akarere kose kandi ingoma yagutesheje umutwe ya Museveni ishobora kuhita iva mu nzira Evariste ntago yakubaza ngo ntago nzayiza amabwo yakubaza ngo ibyo bintu bizaba ryari iyo ntambara witeganyije ryari kuko nawe umuntu wamukiza Museveni abonye iyo permission nawe yabikora yaza muri ibyo bintu donc rero intambara na karere kose Tanzania nayo ni ikintu kiriska balkanisation nyuma ya Congo ubabwiye ko Museveni ari rwe muri ibyo bintu bwacya bahageze so rero iyo ntambara rwose nange ndimo ndayibona neza cyane kuko Putin uko arushaho kugenda apusa imbaraga muri centre géopolitique hari bintu azajya hindura mu turere turi sensible aka karere kari andange so no nkuko yabitangiye muri Saheli niko yabikomeza na hano ndakubwiye ngo ahantu hose nuvuga ngo na kiriya gice bita Saheli cy'abajyaruguru nubwo Amerika yibeshye igashyiraho bagoyitana batiya nyuma baje kugira ideoloji rise barabahinduka kwa uburyo umuntu ashobora gushyira ku butegetsi ukamuhinduka none ubwo Kisekedi bamushyize ku butegetsi akabahinduka Kisekedi nawe hari abantu yabeshye ko azaha ibirombe ko azaha iki byose nyuma abonye barise basaze na bashine basaze na wahita bihindura aravuga ati natwe ntago abajenti bazabaguma ko twi so rero nuko ngo ko ibintu bihinduka ubu ngo bu rwose intambara muri kano karere asho abantu bavuga ngo ntibishoboka ngo nibigira bidashoboka ze handi ko abintambara ku cyano ho zita nubwa mbere ze yabibaye yo guhindura ibi ikindi kandi cyane ko ibihugu byose bihora bigura imbunda abantu ntibakibeshye ngo abantu barakomeye hari igihe umuntu aba yarabuze umutera mukagira ngo umuntu arakomeye donc ni mukabona iyo PDF itagira umuntu irwanya muvuge ngo ni igisikare gikomeye ubu ngubu ingabo z'u Burundi zibishobozi bwo guhanagura iyo PDF kuko stoke z'intwaro za Kisekedi ni za Evariste ibyo kumbwira ngo Burundi nibugira intwaro ibyo nge ntabwo mbireba fide se n'u Burundi n'igisikare kimwe so ari abantu bajya bavuga ngo
impamvu uvuga ngo Burundi burakomeye n'ibiki nuko wavuze ko wiyenteresa ku Burundi muri geopolitique ntago wabushyiramo fanatisme kubera wiyenteresa ku Burundi ntutubwire nk'umusesengu ko abantu bavuga ko iyo usesengura ari sako ugeze ku Burundi usa nkaho ushyiramo ibintu byuko arantu wiyenteresa haraho byabihuriye njyewe narakubwiye ngo nimba aba ikintu bitaye ditabara ukabona ntigikora kandi bafite icyo bagishingiye nkakubwira ko nkuru nziza yowe manda ya kabiri abandi biti ya gatatu abantu batabishaka njyewe kumbwira ngo Burundi ngo buroroshye uzambwira impamvu ibyo bintu byabaye ubu donc kumbwira impamvu redi tabara ida fonction niba koko njyewe ari amaranga mutima ku Burundi wowe mbwira uburyo redi tabara ida fonction kandi cyo yashingiwe kizwe nabayishinze bagihari so rero no kuvuga ngo ubu ngubu rwose iriya stock ya kisekedi y'intwaro ni y'u Burundi ndetse na stock za kikwete niza Burundi so kandi Burundi tuzagira igihe cyabwo tuganireho hari abantu bavuga ko karagahenge bongereho bona babanje gushyira amasaha 72 nyuma za kongera hindi minsi bivuga ko kugira amatora be neza nibyo ko abantu bavuga ko Tshisekedi yabonye atangiye M23 itangiye gufata uduce turi strategique imaze gufunga ino mihanda yerekeza Goma yari sigaje umuhanda umwe uri strategique bako izawufata ihita izigafatara Goma none ndee ikadekarara referendum harano bavuga gutyo cyane aba pro M23 bara ugira ngo urabona benshi kuri social media no bavuga ko biriya byaragahenge leta ya Kongo yasabye Amerika igira ibyiyemerera isaba agahenge kugira ngo ayo matora arangire noneho ibi yiga no ku buryo izasubiza M23 inyuma cyane ko ingabo za Angola twari twiringiye ko zizaza abantu benshi bari biringiye ko zizaza zihanagura za niba zaraje zitanduka zikora ibitandukanye nibyo abantu bitegaga abo bantu we wababwira iki abantu bavuga ko kano gahenge ari leta ya Kongo ya gasa ari leta ya Kongo ya gasa bye kubabona the force de frappe ya M23 ya bon none se ahantu hita ubona ko abo bantu bibeshye M23 ni Biden ni abonye agiye kugutsinda wa musaba gahenge akakaguha nicyo kintu ushobora kuhita wibaza umva iyo ni contradiction ntabwo bishoboka abantu benshi bavuga ko kuri no manda ya Tshisekedi nta kintu gifatika yakoze wowe iri gusesengura bigaragara ko Tshisekedi umuho ububasha buhambaye busa nkaho nyine hari ibintu byinshi yaje guhindura hano mu karere cyane hari n'abandi bavuga ko atazatsinda amatora wowe abantu ubona ute cyakubera icyo udahuza nabo bandi reka mbanze subiza umuntu uvuga ko Tshisekedi atazatsinda amatora ni ukuvuga ngo kugira ngo ubashe kubiga ikintu bita amatora yo muri Congo n'iki byose we banza wumve ko nta matora abaho yo gutora nta muturage utora perezida yumve ko Tshisekedi yagiye ku butegetsi atatsinze amatora ni ahabwo urakoze cyane ni ukuvuga ngo ubundi nta muturage utora iriya mirongo y'abaturage umuna ni icyuka iriya ntabwo rishyiraho perezida icyo ngicyo ubanza ugitereke umutwe wawe icya kabiri Tshisekedi ubushi urabizi kwimanda ye wari uyiyoboye ubundi yaje ato icyo ngicyo ngera ukibaze Tshisekedi yagize 15 ku ijana Fayulu yagize 35 icya gatatu ese Kongo ni igihugu abantu bapfa kurekera gutyo ngo kitorere umuyobozi nkuko Sierra Leone babireka nkuko Chadi cyangwa ibindi bihugu by'icyuka muri espace geopolitique babireka Kongo ni igihugu giteye ubwoba ntabwo ari ikintu abantu barekeraho ngo kigenge ku matora uvuga ngo perezida ajyaho bitewe n'imbaraga abarushanyijwe imbaraga uvuga ngo reka tujye muri espace Biden aba yifuza ko umukandida wa yase ari we wayobora Kongo ariko bimaze kugaragaza ko Sadek bitewe n'imbaraga za geoeconomike n'imbaraga za geopolitike n'ubuhimbanyi bwa ba Siriri n'ibiki byose babasha kurusha yasi imbaraga ku butaka bwa Kongo
Tshisekedi nuko yaje umukandida wa Fayulu yarafeyirinze nako wa yase twa Fayulu yarafeyirinze haza umukandida wa Sadeko twa Tshisekedi singombwa ngo abaturage bamutore noneho ikindi reba muri ano matora y'ubu ngubu Kiliziya Gatolika ubona hari akarindi ifite kuburyo umukandida wayo Fayulu yazongera ku guteza akavuyo kuri Tshisekedi Kiliziya Gatolika yamaze kuyibona ko idafite ubushobozi bwo gushyira umuperezida muri Kongo yaratuje nta guhirimba yifite muri ibyo bihe turebe Katumbi Katumbi abantu bose barabizi ko ari umukandida wa Museveni Tshisekedi yamaze kugaragaza ko Museveni uteza akavuyo muri Kongo umuntu ntashobora gutsinda amatora ubwo ikibuga gisigaye mu Tshisekedi niyo mpamvu ajya akora menace kuba kuki wundi ajya akora menace ku bantu biri kwiyamamaza bari kumwe Tshisekedi ya abakora izihe menace eh niyo mba ngo ari abakandida ngo bashaka kwicwa kuraswa kugira gute sinzi niyo makuru utarayabonye kuri social media nimba ubuntu ugira demokarasi ni Tshisekedi ubundi ku bwa Kabila harubwo Katumbi yamamazaga yavuga ati Katumbi ntagire kandidatire yemwemera Tshisekedi yaravuze ati muyemere tuzahangana mu matora buriya Tshisekedi nta mukongomani n'umwe uri muri opposition afite ikibazo wese yizeye asize populaire yizeye imbaraga za Sadek yizeye n'abandi bashaka kunyeganyeza ibintu muri centre géopolitique bita Chine na Putin nise Museveni abwiye iki Tshisekedi ntacyo so yase iri muri decadence ubu ngo nta kintu kivuze muri Congo rwose nimuzagira ubwoba bwa Katumbi ukuvuga ngo EAC ntago noneho nari ngiye no kugusubiza ku bantu bavuga ko Tshisekedi ntacyo yakoze burya biterwa n'ingunu ureberamo ikibazo cya Congo nuvuga ngo abantu bavuga ko Tshisekedi ntacyo yakoze ni abantu bo bashaka kongira imakavuyo bashaka Congo ikontrolwa na Museveni bivuze ngo Tshisekedi ntagiye ibintu ahindura kuri Museveni abantu batangiye bavuga ngo ntacyo yakoze kuko arimo arabamenasa ariko ku muntu nkanje utari muri ibyo bintu utari muri zo propaganda ngiyewe ndi umuntu independent nibere muri espace géopolitique nta muntu ngiye nkorera ntaki mvuga ko mbona uri ku ruhe ruhande urashaka ngiyewe ngiye kukwereka ibintu ndebera uko Tshisekedi ari ibintu yakoze icyambere kuzana Congo muri EAC iriya ni menace iteye ubwoba kuri Museveni uko umuntu ashinzwe amabuye yawe none umusanze no mu kibanza akwibira mu bita EAC donc umusizi wo kava umwicaye hejo kuba Congo yaraje muri EAC Kabila tarabishoboraga iyo ni intambwe ya mbere kuko Congo izi kinagaze EAC ntabwo iziteza imbere n'ubukinagaze EAC amabuye ya Congo araba ari kubohoka cyo ni kimwe turebe defense ku bwa Kabila nk'ubu ngubu Congo muri 2004 bije militaire yayo yari miliyoni 94 so niko cyo tubwiye kuri bije militaire ntubwira abantu ibikorwa baba bavuga ibyo yakoze ushaka kugira bije ya miliyari igihumbi ariko ibikorwa bigaragara nibyo babashaka nese ko ngiye kwereka defense ahantu Congo yarapfuye muri na defense irimo ngiye kwereka ko ari ibintu yakemuye Kabila wataraze abo bantu barebera ibintu aho nabwiye ngo bubahira ibyo uko babona ngiyewe sombaje ngo mwire uko mbibona defense yena kwaje mpamu mudahuza impamvu tudahuza reka nanone nyikwereke muri defense abantu bo ntago bazi ko donc nakubwiye ya se bwa mbere ntago bazi ko kuvuzana Congo muri ya sari threat kuri Museveni defense ubu ngubu Congo muri 2022 yakoresheje miliyari 11 z'amadolari nka budget uno mwaka ikoresha miliyari 14 n'ibice bitandatu muri Afrika yose nta muntu ushafa DCBish ubwo mu ntakine yakoze ikindi eka turebe ndagenda nkwereka wenda ubwoko bumwe bw'intwaro tere nka zira drone bita CH4 z'abashinwa abantu bazifite uraza gusanga ari bisirikare bisanzwe bitegwa muri Afrika Nigeria irazifite zira drone Maroc irazifite Egypt Algeria na Ethiopia zarakoze rundi warabibonye ubu ngufu FARDC irimo irabarirwa muri ibyo bisirikare bizwi ko bisanzwe bisikaye bikomeye muri Afrika nayo isigaye ifite donc isigaye bakarasa aho ngaho none umbwire ngo UPDF iri he ikindi turebe intwaro bita Apache z'abanyamerika ziteye ubwoba na Putin nabo bashaka kugura na za Turkiya ziba zishaka kugura ejo ndi Tshisekedi yaraziguze zaranakoze ejo bundi abantu bazifite ni Maroc na Egypt gusa ngo na Tshisekedi ajemo ibaza intwaro kugira ngo ari ibihugu bitatu muri Afrika bizifite
none unyireke apache UPDF ifite bo turebe zino zasukoye Museveni afite sukoye 25 Kisekedi afite sukoye 35 arazifite nuko atajya zikoresha ziri muri stock so urumva ko Kisekedi mu byukuri hari ibintu yakoze kujyanye na defense n'uko turaba aba partenaire kuri ku bintu bya defense uvuga ngo Kisekedi aje Kenya isimwe ya sosiyete tekiza kugira ngo gisike cya Kenya cyagisanga kiremereye mu karere kigende gifukame imbere ya Bemba ngo tureke twiyasosiye na Fades ku bwa kabiri ibyo ntibyashoka umvaga ko Fades ari kandi mu Kenya bivuga ko itabanye neza na Congo ariko uwo mu amuvuga ni Ruto nge Ruto ntago re president wa Kenya president wa Kenya ni Kenyatta we turaza kubireba ikindi partenaire abarundi conscience militaire y'abarundi nta muntu utayifuza abo bantu biyasosiye na FARDC niyo mvunabwiye ngo intwaro FARDC ifite uzibare umve ko ari niza abarundi ejo bundi nabonye abantu bavuga ngo Kisekedi ngo muba muri indango yasizemo n'abarundi ibyo bintu si bigaragaza feyirize cyo nibyo twita partnership Amerika igiye mu nabara agenda yonyine nibwirana makoro n'abadage ibyuza bavuga ati muze twiruhe kuri no muntu arimo aradutesha umutwe partnership nese sibyo bikomeza Amerika Kisekedi niba ari kwiyasosiya n'abantu wewe kucyuvuga ngo ni fail Evariste na Kisekedi ni umuntu umwe kuri no ntambara kumbwira ngo yazanye ngo bamurinda ngo bashyira mu byo ni hano so reka turebe Robi ubu ngubu Kisekedi ni umu perezida wa Afrika ushaka kurobinga Amerika Urusiya n'Ubushinwa wenyine nta mu perezida wo muri Afrika umurusha Robi kumva donc eka tujye muri espace géopolitique ese Kabila Kabila ntago yarazi ikintu bita géopolitique ntago yarazi ngo influence ya Chine imeze ute influence ya Putin imeze ute kuryo nayi profit Kisekedi asobanukiye ikintu bita géopolitique buri muntu wese uri kugira ibintu ahirimbaniramo arimo aramu profit nk'ubu ngubu yaguze intwaro muri Amerika yaguze intwaro mu Burusiya yaguze intwaro muri Turukiya yaguze intwaro muri Indonesia yahaye kiraka abafaransa cyo gutoza FARDC yagiye abataliyani yagiye Isiraheli yagiye abongereza buri muzungu wese uri kugeganyega muri space Kisekedi aramukoresha uwo muntu wamugiranye na Kabila ejo bundi uri ya ukuriye ngo intumwa ya Amerika ngo mu biyaga bigari bya Afrika wabita Dr. Farm yaravuze ati rwose Kisekedi nta nahuriye na Kabila none ubwo abantu bo kuri Twitter kindi bavuga ni iki yavuze Kisekedi nta kintu atakoze nisi niba ari umwe Amerika umu diplomate ukomeye gutyo ndimo ndahuza nawe ubwo wavuga ngo namaranga mutima ngo nibiki neze ndamuhamagara tukabivugana so nuko nguko twakomeza ejo bundi twavuze kuri AFC Alliance Fleuve Congo yavutse ishinzwe na Colonel Enanga Bertrand Bisoumwa n'abandi benshi bazafatanya. So muri abo harimo General Numbi bizwi ko ari umwanzi wa Félix Tshisekedi. Ya General Numbi rwose nta mbari muri babandi nyine mu bakabiliste bazirana na Tshisekedi cyane. So ariko nabonye ejo bundi avuga ko Tshisekedi ashaka kumwica. Oya rwose Tshisekedi nibaje no kukubwira ku kintu bita ANR. Agence nationale de renseignement yamenyemo amafaranga ahagije yangaje abantu rwose bari bafite capacity mu bya intelligence ubu ngubu mu general wese muri FARDC unitsamuye mu buryo Kisekedi adashaka cyakagaragaraho ubugambanyi uwo ngo bahita bamufurapa. So aba general Numbi rero ni abantu nyine bagiye bava mu nzira none perezida William Ruto na minisitiri y'ububanyi n'amahanga ya Kenya ko batavuga rumwe na leta ya Congo. Ko Ruto avuga ko Kenya ifite demokarasi ko batavuga rumwe na leta ye nabo bashobora gukora cyangwa bagakora ibindi bashaka nta kibazo. Ko basohora inyandiko ntacyo bitwaruye kuko basohora inyandiko inshuro nyinshi kandi ntago abahana bityo rero ambasaderi wa wo muri RDC yavuze ko nibirukana ambasaderi wabo muri Congo ibyo bintu ari uburenganzira bwabo.
ariko ubibanye n'abahanga bantuza wo buri Kenya we ntago wavuze ko yitandukanyije AFC nyine bata leta ya Kenya itandukanye na AFC cyane ibyo bintu bivuze iki muri espace géopolitique mbo kigaragara cyo buriya muto bivuze ngo ntago avuga rumwe na ministeri y'ubanyi n'amahanga buriya muto waravuga ko nibirukana ambasaderi nta kibazo ko gushinga imitwe ya irwanya Kongo byemewe kwa ko ari demokarasi no ministeri y'ubanyi n'amahanga ikavuga ko ubwo yo ako ntabwo yavuze ko bitemewe yavuze ko nta hantu nyine leta ya Kenya nyine idafite uruhare muri ibyo bintu mbo bundi rega ikibazo kiri hariya nta ni ikibazo kiri hagati ya Kenya ta na William Ruto kuko burya William Ruto bigaragara nka ashyigikiye mu Ventura niko nge nkurikije behavior kunitwara ashyigikiye mu Ventura none Kenya ta ashyigikiye Kisekedi none Kenya ta na William Ruto nabo n'abantu batumvikana bivuze ngo William Ruto ashobora kwemera ibintu runaka bimenasa Kisekedi kugira ngo amuteranye na Kenya ta nabyo birashoboka ariko noneho William Ruto impamvu akora ibyo bintu byose nuko atari we perezida we ashinzwe imbega n'umuntu ro by contract kugira ngo muri Kenya atavuka imvururu n'ibiki byose Kenya ataremeye amu office ariko ntiyamuhakashe so William Ruto rero uvuze ngo inshuti za Kenya tazajya zimenasa niho nge mbirebera Ruto ntago afite kashe ari umukuru w'igihugu uri Ruto ntago uyobora Kenya Donko zari kuri politike ya Kenya yubatse nta mushaka kugira ijambo aratari mu kikuyu so rero no kuvuga ngo niho nabiteretse nabibonye ko Ruto ashaka kumenasa ibintu bigendanye na Kenya ta none rero ministeri y'ubanyi n'amahanga yo kubera ko itagendera kuri politike ya Ruto ngira ngo ahise ubibona ko bavuga ati burya twebwe ntago dushyigikiye ibyo bintu byavukiye hano ntago tubishyigikiye none se ni gute perezida yavuga ko nta kibazo ahiko aba muri munsi bakavuga ngo twe twitandukanyije n'ibyo bintu bivuze ngo umuntu wabivuze uri hejuru ntago ari uyobora iyo ministeri Kenya atashobora kuyabwiye muri ministeri ati mwebwe muvuge ko mwitandukanyije n'ibyo twabonye hariyo ubwo se kubizi nk'ibugande ni urugero Museveni ashobora kuvuga ikintu ministeri y'ubanyi n'amahanga akakivuguruza urumva byashoboka nimba bibaye muri Kenya rwo ugomba kugushaka impamvu nuko Kenya ariyo demokarasi we shatse usaba ashobora kuvuga ibyo ashaka kandi na Ruto yavuze ko hari demokarasi nibyo nyine hari demokarasi Ruto we izo ni parametre zo kwerekana ko ibyo yakoze ari mukuri ariko kucyo abakozi be babyigarama ariko hano ari demokarasi ministre of affairs ntabwo ari umukozi wa perezida ibyo twita demokarasi ntabwo ari kutumvira umuyobozi mvuga ngo nimbuzi kuneza umuntu umudiplomate mukuru ari perezida w'igihugu ni gute ibintu avuze muri diplomasi wowe uri munsi yawe bivuguruza ubuse n'abagira demokarasi ugiye ubona biba Ruto ntabwo ari perezida nibyo nshaka kukubwira uwo ngo minisitiri w'abanyi n'amahanga yumvi icyemezo cya perezida witwa Kenya ta cyuko bitandukanyije n'ibyo bintu Ruto yakozaho kuko Ruto yabikoze mu rwego rwo kumenasa Kisekedi kwa ko ari inshuti ya Kenya ta kandi Kenya ta n'Ruto arabanze sino mbyumva nuko nguko bimeze minisitiri w'abanyi n'amahanga wa Kongo Bwana Christophe Rutondola yavuze ko leta ya Kenya ishobora kwirengera ingaruka zishobora guturuka mwa biriya bintu bya IFC izo ngaruka ni nk'izihe mbo buriya ugize ibyago kongo ikavuga ngo Kenya Airways ntago izongera kunyura mu kirere cyacu ugendure ku ikarita ya Afurika ure kuntu kongo ingana urebe ruti wabuhobye nko kubwira utati witonde muri ibyo bintu noneho Kenya Airways hari ingendo ikora i Bugande ku buryo bavuga ngo irarampurasa ishyigikira Bugande noneho igikora Kampala igaruza ayo mafaranga ntibishoboka abagande batega indege se ni bangahe tureba amadovize buryo ikintu kiza cya Kongo nuko aya madovize abantu bajya guhiga iburayi ngo y'amadolari n'ibiki Kongo niyo bakoresha buryo umuntu ajyanye icuruzwa mu Faransa n'uwajyanye icuruzwa muri Kongo bose abona amadovize nko kumbwira ati rero amasoko ufite hano dushaka kuyarampurasa tukaya abandi bantu
cyo birashoboka gucinya inkuru ubu ngubu kisekedi namara kuyobora neza neza Kongo yatunganye ibintu bimeze neza kugira ngo surviving economically uzacinya inkuru kicaso n'ubwo ngukumbwate umunsi ibyo bintu byabaye tuzubura ya dossier yuko washyikiye abaturwanya ugiye ibintu homba kuko ngiraje itungane mu misiri imbere military cooperation ejo bundi nakubwiye ko Kenyatta yapfukamye imbere ya Bemba ati reka igisikaye cyacu gikorane ni cyakongo nko kuvuga ati bya bintu twasinye nabyo bishobora kugwa mu maso sore niho nge narebera izo ngaruka ubundi kubera iki zangabo za SADC baririmbaga aba pro Tshisekedi baririmba ko nge maze kubona ko aba kuri social media no maze kubona hari aba pro Tshisekedi hari n'aba pro M23 zangabo za SADC abantu ba pro Tshisekedi baririmbaga kukizitaje byagenze gute cyangwa zaraje ntizagira icyo zikora ubundi cyo wita SADC niki ubundi burya SADC ni SADC nyine ni SADC irimo n'umuryangora za South Africa nyine iriya broke yose havuye mu Burundi ntago burimo reka tubanze turebe okay ngiye mu Burundi nziko buri muri SADC reka tubanze turebe SADC ikenerwa rya iyo nta FDC hari iri korompe idafite ammunition idafite diplomacy muri bino bihe SADC ntago ikenewe kuko nubwo idahari diplomatikoma ariko kuri tere ugiye wayibona nakubwiye ko South Africa yoje abasirikare 600 bagigoma niho bakorera FDC intelligence muri biriya bice nakubwiye ko Kikwete ari muri FDC nakubwiye ko Evariste ari muri FDC nakubwiye ko na Tshisekedi ubwe ifite stock z'intwaro indi SADC ushaka ni yo gukora iki ikindi SADC ntabwo yigeze ivuga ko itazaza nababwiye ko muri politiki yuniba with respect to time niba igihe kitaragera ku ikenerwa biraza gukora iki ikindi turi muri evacuation yo kuvana biriya bintu bya yase mu nzira none se wari uri kuvanga SADC na yase diplomatic koma gute mwe mutegereze yase ibanze ive mu nzira ibintu bituma yararangiye ariko nyine habaho ratification akabaho n'ibiki byose nuragira ngo birangire bahita bayizana iraregetse se urahita uyihanura ahantu no hazamo gusinyana n'amasezerano n'ibihugu n'iki byose nk'uko na yase nayo ijya kuza yabanje kujya mu mapuro ikaza nyuma so wait ko na barikanizasiyo yabaye ko batafashe goma SADC niraza gukora reka tujye gato ku ntambara ya Isiraheli na Iran Blinken yihamagaye FM wa Saudi Arabia baganira ku kibazo cya Houthis ikomeje kugaba ibitero muri Red Sea ku mato y'ibicuruzwa ese ubundi Houthis yo irigosazwa n'iki tumaze kubona ko Iran yasunye gufasha Hamas bitewe na diplomasi yavutse kuri iyo ntambara bitewe na supply chain y'ubufasha shine itagiyemo neza ndetse na supply chain ya Vegeri nayo itarakunze Iran nayo yaje kuva muri ibyo bintu noneho ishaka andi rohimijinya so bisa nkaho rero umujinya mwinshi yawuroshye muri Houthis kuko Houthis nayo ni wazarendo y'abanya Yemeni Iran yaruma icyo bakoresha ni ikiro begere Black Sea mvuga ngo amato y'abanya Israel bafite amafaranga y'abanyamerika n'iki byose bitambuka ushobora kubombarida ukavuga ati nange ndi kurengera umujinya muri w'abantu muri kwica muri Gaza nuko ngo kwa Houthis iri mu kavuyo Iran niho yaje kumena umujinya nyuma niyo mpamvu ubona Houthis imeze nabi Defense Minister wa USA General Austin nawe ari muri Tel Aviv yatangaje ko coalition military igiye gushyiraho cyangwa gushyirwa coalition coalition nyine igiye gushyirwaho vuba muri Red Sea mu rwego rwo kugabanya nyine urabirana bya Houthis no kugira ngo ibicuruzwa binyura muri Red Sea bigende bino byo urabivugaho iki mbo ubundi hazajyaho icyo twita coalition militaire irimo Amerika abafaransa abongereza na Isiraheli ubwayo kugira ngo
bagende bajyana amato y'intambara muri Red Sea bagabanye muvoma za Houthis. Noneho rero ahubwo hari umuntu abonye avuga ko ngo kwekiri Lloyd Austin atagiye ngo kubuza Netanyahu guhagarika intambara ahubwo bakajya mu bindi bintu byo kurwanya Houthis. Mbo ubundi y'intambara ivutse haba abarwana bari babiri habari de Pentagonist donc abahanganye babari babiri. Noneho abandi bantu bose bavutse aho ngaho tubita ubuzavaz kuvuga ngo nimba Isiraheli na Irani bigiye kurwana abandi bose ni ubuzavaz. Ubuzavaz rero bagabanyijemo ibice bine hari abo twita beneficiaries repartisan abantu nyine bamwe nyine bungukira muri bazungukira muri ya ntama ba accelerate cyane abantu bazungukira muri iyo ntama ntago bayigaragaraho. Noneho abantu bakisire no nambara na Amerika nabongere ndo kuburayi no Amerika n'ubwongereza cyane cyane. Noneho hakaza abo twita pacificate ganiriye wenda ibazo bigaca mu biganiro humanitarian uzabonamo Qatar ubonemo n'imemo n'abafaransa babirimo na Chine ibintu bya dongo pacificate. Noneho hakaza abo twita resindifira abantu kandi abantu bise nk'u Burundi iriya ntambara iri muri Gaza bavuga ngo bibabwiye wenda washa ko solidarity kibya kubona ko nta bintu bakora ngo bagaragaze ko no hari parti bafite maho ngaho Gabo Madagascar ubona ko iya ntambara ntakibabwiye nta bintu bako nta humanitarian ntake uri kumva. None akaza aba kwita opposante. Opposante rero kuri no ntambara niyo yabuze icyo gice kiri vide abantu barwanya iyo ntambara ni bande kuba ngo ira ntambara ukanye nta ba opposante fi nabo abo opposante bakaba twakabye tubonamo Putin tubonamo na Chine nta bari ubwo rero nimba opposante babuze rezi baba ndi twitari partisan aba profitera muri iyo ntambara barahita bagira ingufu nyinshi niyo mvubona ba Biden ndongo babuze umuntu barwanya muri Gaza. Austin rero ntabwo ashobora kugenda ngo hagarike ibyo bintu nta mu rwanya uhari niyo mpamvu intambara ya Gaza imeze kuri ubundi kuba Chine na Putin batarigeze baparitisipa mu iriya ntambara ntago baravuze ati ibintu Amerika idushobora ngo natwe tuzajya tuyipangira indi mibare yayo kandi ukabona ko ino ntambara uryo hano mu karere kubona Putin arawaraho hafi ko byo byose niba ntago wabuze umuntu shuka kisekede cyangwa umubwira ati wowe itegure ndahari kurumba Tshisekedi ntago ari we wafata risque za sanctions zose aziko nta muntu uzamufasha iriya ntambara ntago bavuga ati Amerika ibintu dushoramo n'ibikereka hano turabona nta nyungu nyinshi ngo tube tubyihore ahubwo turi bandi hantu ari strategique ya ni nkuko ni ya Chine na Taiwan nabo Putin na Chine batayishushanyije donc hari intambara Amerika yifuza ko bajyamo bo bakabona zidakenewe hari nizo bo bashaka ko Amerika ijyamo na Amerika ikabona zidakenewe nkiya hano mu kare Chine na Putin barayishaka kugira ngo abagenti ba Amerika bave mu nzira ariko Amerika ikubona yabihomberamo ikavuga ati no ibyo ntabwo tubishaka kiseke divani ngabo ku mpaka n'ibiki byose. None iri ya muri Isiraheli Amerika yirayishaka ariko bo ntibayishaka donc nuko bagenda bagurana bagurana so rero iri ya muri Isiraheli ntago mu by'ukuri Chine na Putin bayiteganyije ntago bayishushanyije barashaka iyo muri kano karere impamvu kiseke dawe ati wowe vuga kuzaturitsa karere kose icyo giye nibiba turahari nuko byahita bigenda